basenya bagira gute haje abapolisi bashinga umutekano bararasa ni dutakareza ikizera abakristo bagenzi bacu bagitaye nagitaye jewe nabandi twese hari umuntu uzongera kujya gusura abantu ngo bamwakire twavuye ku ishuri nyine saa 11 umubyeyi wacu nyine ajya kumuturanye ngo basenge saa 11 zaryari saa nimu za nimugoroba hanyuma twe dusigara mu rugo hanyuma umwana umwe aza kuzamuka agiye kumureba abona inzoka mu nzira aragenda arabimubwira ati hano hepfo mabonye inzoka none ngize ubwoba bwo kuhamanuka aramubwira ati uce ku ruhande umanuka ugende ujye mu rugo ntuyegera aramanuka aza mu rugo abibwira na papa wiwe ati hari amabonye inzoka aramubwira ati guma hano usubireyo hashize akanya umubyeyi aza barangije gusenga aramanuka arimo araza amanuka yiruka ageze mu rugo ahita nari nicaye muri salo ngenyine ahita ambwira ngo Jacqueline ngo yanzoka ndayibonye iri hara mu muhanda akimara kumbwira gutyo yahise aza yiruka ahita asa nk'umobereye nyine ahita mfata mbona imita mufata nyine mbona ahise ahwera atangira ajugunya amaguru nyine mbona ahise asambagurika nuko Ijambo ry'Imana avuga ngo ibyakorewe ahihishe bizajya ku karubanda. Ubu nyuma y'ifungwa ry'insengero hari agenda hagaragara ibintu biteye ubwoba. Mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye mu murenge wa Mukura akagari ka Sahera kwa gatanu tariki 27 z'ukwezi kwa 9/2024 mwarimu kazi ku kigo cy'amashuri aho muri Sahera yankurije Marie Jose nkuko mubona aya mashusho yahitanywe n'ikiyoka yatererejwe n'umuhanuzi kazi basenganaga cyamutegeye mu nzira aho yahuye nacyo ataha agera mu rugo ashiramo umwuka iyo ureba ku maso y'abatanga buhamya ndetse n'abantu bari bari muri aka gace abantu bose bafite intimba iteye ubwoba nyuma y'uko uyu mwarimu kazi yaravuye ku ishuri avuye mu kazi ke uyu mwarimu kazi Marie Jose yankurije ni umwarimu kazi witangiye gukora imirimo myiza ndetse wigishije abana benshi ndetse abarera neza kuko bishimira uburezi yabahaye ukongeraho umutima w'impuhwe n'imbabazi yagira wamurangaga kuko mu rugo iwe hakuriraga impfubyi nyinshi ndetse hakuriye impfubyi nyinshi yashyingiye zimwe zifite n'abuzukuru ariko uyu mwarimu kazi ntabwo ubuzima bwe bwakomeje kubaho kuko nyuma y'uko amaze kuva ku ishuri kwa gatanu yageze mu rugo hari ahantu yagiye kugira ngo basengane n'uwo muhanuzi kazi n'abandi bantu bari bahari barasenga ariko umwana we babana mu rugo yahamanutse avuye muri urwo rugo atashye yageze mu rugo aciye mu gasantire ahantu ku nzira hari hari kiyoka kinini cya karundura nk'uko mubona namwe inzoka kuniteye n'inzoka iteye ubwoba amaze kugera mu rugo agera ariko yabonye inzoka kuko yari yasubiye aho ngo basengeraga bavuga ati mbonye inzoka mu nzira ntabwo ndi butahe aravuga ati genda unyure ku ruhande nta kiri butware arahaca uwo mwana nta kintu yigeze aba kandi abantu bose iyo nzoka barayibonye kuko ngo yakinaga n'injangwe hashize akanya barasenga barasoza mu gihe bari batashye barangije gusenga uwo mama yamaze guhura n'iyo nzoka ayikubisa amaso ubuzima bwe butangira guhinduka yageze mu rugo ameze nk'uwafashwe n'igihunga kuko yageze mu rugo uwo mwana uyu mubona amugwa mu maboko abwira ngo ya nzoka ndayibonye umwuka uhera ubwo ubuzima bwahise buhinduka muri aka gace kuko abantu bose bari bazi uyu mubyeyi nk'umuntu wo gufatirwaho icyitegererezo nyuma y'uko bababaye yaba umugabo w'uyu mwarimu kazi Marie Jose ndetse n'impfubyi yareze n'abaturanyi bazabaranijwe n'uburakari ndetse n'umubabaro batabaje ku bitaro bikuru dore ko
mukuru w'umugabo wa Marie Jose ari umujyanama w'ubuzima muri aka kagari ka Sahera muri umudugudu batuyemo. Imbangukiragutabara yatebutse vuba vuba ihita imutwara kwa muganga. Bageze mu nzira ya nzoka yari yizinzemo umunani, ahangaha muyibona yari yizingazinze nyuma y'uko uwo mubyeyi yari amaze kugwa muri koma. Ariko bageze mu nzira ngo ahise yirambura neza, imaze kwirambura umubyeyi nawe ahita ashiramo umwuka. Mu by'ukuri byateye ikibazo gikomeye cyane muri uyu murenge kuko byahagaritse ubuzima, kugeraho abaturage bahise bahaguruka batera urugo rw'uyu muhanuzi kazi baramukubita, ndetse n'umugabo we. Imuzego za polisi nizo zatabaye zahageze abaturage barakaye babishe ku rwego hahandi bababuzaga ntibumve. Bamwe bageze ubwo banatera imbangukiragutabara zari zaje amabuye, abandi bashaka kurwana na polisi. Cyakora polisi irasa hejuru kugira ngo babahoshe. Abo rero bakubiswe bahise babajyana kwa muganga, cyakora abo bari batarashiramo umwuka. By'ukuri inzego z'umutekano n'iza leta zaramanutse iz'akarere, dore amagambo babwiye abaturage bamaze kuhagera. Ubuyobozi burahari kugira ngo dufatanye gukurikirana ibigomba gukurikiranwa. Ibyo tugomba gukora nk'abantu tubikore, ariko n'ibigomba gukorwa n'inzego zibishinzwe nabo barakora akazi kabo. Ntabwo ari ngombwa ko umuturage ashobora gukora ibitari mu nshingano ze. Rimwe na rimwe hari igihe nabyo bishobora kuvamo ibyaha, kandi ibyaha bije habaye n'ibyago ntabwo bikwiye, nta n'uwabyishimira. Niyo mpamvu tugomba gufatanya kugira ngo ibi byose tubyire. Ndagira ngo Vice Mayor tubahe umwanya kugira ngo mugire ubutumwa muri abaturage. Murabona neza, murakoze umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Mukura. Ngira nk'uko amaze kubibabwira, ndi umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Turi kumwe rero na Panda RPC, nagira ngo basuhuze. Turi kumwe nanone n'umuyobozi wa RIB urwego rw'intara y'Amajyepfo, nawe basuhuze. Ngira ngo bandi DPC, umuyobozi wa polisi ku rwego rw'akarere, nawe abenshi mwararanye n'uyu munsi araharamukira. Kituzanye rero baturage bacu, mbere na mbere ni uko umutekano ni ryo pfundo rya mbere buriya, kugira ngo uwo ari we wese ashobore kuba yagira icyo akora, ashobore kuba yagikora atekanye. Mbere na mbere rero turabanza kwihanganisha umuryango wagize ibyago ku buryo butunguranye, tubabwira ngo nimukomere, tubabwira ngo ubuyobozi niyo mpamvu bwaje kugira ngo bifatanye namwe. Nanone hari nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa yari amaze kubibabwira, kubera bene akababaro amarangamutima habayeho n'ikindi gikorwa wenda kirimo uburakari, aho nabwo turi kubireba hano ruguru. Nagira ngo rero tujye dutekereza kabiri, kubera yuko nshobora gukoreshwa n'amarangamutima. Amategeko afite icyo ateganya, inzego zifite uburyo ubu n'ubu zikemura ikibazo, hanyuma byarangira bikaza kwitwa kwihanira. Nabuze umuntu ariko hakaza kuzamo n'iki, noneho no kuba nahanwa wenda bitewe n'iki. Ntabwo dushyigikiye ibikorwa bidakwiye bidafite umurongo, ariko kugira ngo nk'abaturage tujye tubanza nacyo icyo kintu tukirebeho. Hanyuma mu kanya hari n'igikorwa cyo kuza guherekeza uyu mubyeyi
ariko ikibazo gishobora kuba cyabyara ikindi. Ngira ngo rero nshimire ababaye hafi uyu muryango, hanyuma no mu gikorwa kiri imbere mu kanya cyo kuza gushyingura dukomeze tubabe hafi. Ubwo muri make twababwira ko turi kumwe kandi dukomeza gukurikirana ino situation uko ikibazo kigenda gikemuka. Murakoze, dukomeze kwihangana. Ngiye kuramuka ngirango byinshi umuyobozi w'akarere wungirije arabivuze mu magambo make ariko mu buryo bwumvikana. Nibyo koko twese tubabajwe n'ibyabaye, buri umuntu ntabwo ari ikintu gisanzwe. So twifatanyije namwe rero muri ako kabanza, ariko nanone twibutsa gutanga ubutumwa buvuga ngo dufite ubuyobozi, igihugu cyacu kirubakitse kuva hasi kugera hejuru. Dufite isibo, tukagira umudugudu, tukagira akagari, tukagira umurenge, akarere kuzamura. Hirya yabyo dufite n'izindi nzego zishinzwe umutekano, tukagira abasirikare, tukagira abapolisi, tukagira ribu, tukagira daso, tukagira inkeragutabara. Ibyo byose biriho kubera inyungu z'abaturage bose muri rusange. Ubutumwa rero nagira ngo mbahe ni uko iyo umuturage agize ikibazo agana izo nzego cyane cyane zimwegereye hafi, muri izo nzego zigafatanya mu gukemura ikibazo cyavutse cyagaragaye. Niyo mpamvu igihugu cyubatswe muri ubwo buryo. Dusubiye ku byabaye nijoro, abari bahari mwabibona, amabuye yasohoka ndetse agatera bakayatera imbangukiragutabara. Ifashe ibuye ukaritera imbangukiragutabara, ni ukuvuga ngo urayangiriza. Iyo uyangirije iriya ntabwo ari iy'umuntu umwe ku giti cye, niyo akarere kose, niyo umurenge wose, kuko itwara ubabaye iragenda iparike. Umubyeyi uri kunda, umubyeyi umuntu wagize ikibazo yagomba kujya gutwara, aragira ikibazo kubera ko twananiwe ibyo bita ku marangamutima. Ugasanga rero ikibazo uragifite ariko noneho ugiye kwiyongereraho ni kimwe, bityo rero ibyo bitera ibindi bibazo. Iyo ni inama nagira ngo tujye, ndetse mwabonye ko hari n'abashinzwe umutekano babatabaye, ni ibyababayeho mwabibonye, hari n'abakomeretse kandi bari bafite biriya bikoresho rero ntabwo ari byo. Abaturage bezamo umupolisi umubona, umupolisi ujya ubona ko ari igisubizo cy'ibibazo wahuye nacyo, ntabwo abaje kugutera ikibazo oya, ahubwo abaje kugufasha gukemura ikibazo wagize. Iyo inzego z'umutekano zije ukazitera amabuye, mu by'ukuri hari ikindi gishobora kuvuka kitari cyiza.
ibyo rero ndagira ngo ubyumve niyo mpamvu izo nzego zubatse uko zirafatanya zikorera hamwe mu gukemura ibibazo by'abaturage. Gusoza rero ndagira ngo mbibutse ko twibuke ko tugomba kubaha izo nzego zashyizwe zubahe kugira amakuru tubwire ibibazo twahuye nabyo badufashe kubikemura. Ibyo bizakurinda kwihanira, ibyo bita kwihanira. Iyo wihaniye akenshi bijyana ibindi bibazo. Ubwo murumva rero ko tugomba buri gihe kujya dufatanya guhana amakuru ku gihe kugira ngo dukumire ibibazo bitarangiye. Rero ndagira ngo bigeze natwe ko turi kumwe namwe muri ibibazo mwahuye nabyo, tugakomeza kuvugana n'ubuyobozi kuko gahunda zikurikirana tubaza kuba turi kumwe namwe muri izo gahunda zose. Ndagira ngo ni ibyo kandi mbashimiye kuba mwadukurikiye mwagitoza amatwi kandi mwumvise n'ubutumwa tubahaye. Murakoze cyane. Arakoze umuyobozi wa polisi ku rwego rw'intara. Ndagira ngo tugire ikindi kintu twibukiranye bitewe n'aya marangamutima na ka kababaro. Iyo uri umubyeyi ukabwira umwana ngo ugende ukoreshe uburakari mu mwanya wanjye, ibyaha umwana akoze ari wowe umureberera birakugaruka. Ndagira ngo rero iki kintu cyo kuba abana batoya nk'aba ngabo dushobora kubakoresha kubera ya marangamutima, icyo kintu nacyo rwose tugicikeho. Kuko si byiza ari uwo mwana ashobora kwahurira n'ingorane, nawe nk'umubyeyi wamwoheje ukahurira n'ingorane. Ibyo byose tujye dutekereza ku buryo bwagutse tureba ngo si ingaruka zishobora kuzana inzira. None dukoreshwa n'amarangamutima gusa bishobora kutubyarira byinshi cyane nk'uko Afandara Pisa amaze kubibabwira. Murakoze rero, icyo nicyo nagira ngo nibutse bana. Ubundi baravuga ngo babyeyi ko muturira niko tuzakura, ariko umubyeyi nubwo yakoshye nawe ujye uvuga ngo ariko ibi bintu ngiye gukora ingaruka zishobora kuzamo n'izihe, nawe ubitekereze. Naho ubundi ukoreshejwe n'umujinya ugakoreshwa n'ibindi, ejo ushobora kwisanga uri buhanwa kandi bitari ngombwa. Uri umwana w'umunyarwanda urirwa kubaha inzego, nibyo nimureke inzego zikore inshingano zazo aho kugira ngo twebwe tube twakoreshwa n'aya marangamutima bitume twajya mu bindi byaha mu yandi makosa kandi twashoboraga kubyirinda. Murakoze. Nyuma yuko ibi bibaye habayeho gutekereza, babajyanye ku bitaro bya CHUB. Umurambo w'uyu Marie Jose bawujyanye mu buruhukiro bw'ibitaro bya CHUB, ibitaro bya Butare niho bawujyanye kuruhukira. Gusa kuri 28 ejo hashize bagiye ku bitaro bya CHUB kugira ngo babashe kuba babaha uwo mubiri ntibyakunda, kugira ngo babashe uko bajya kuwushyingura. Babwira yuko bagomba kugaruka uyu munsi kuri 29. Rero ndagira ngo mbabwire ngo bavandimwe mwihangane mukomeze gukora ibyo gukiranuka, kuko Satani yagabye ibitero bikomeye kandi hari ibirura byambitse uruhu rw'intama bije kugira ngo bize gusarura ndetse no kugira nabi abera. Mube maso rero mutegereje kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Turabakunda ku bwa Apostle TV, arimo yateguriye amakuru na Ndayishimiye Alphonse. Ibihe byiza.